Ya deva ki jitsure ya ya amukunda ariko mutinya ya naramukundaga ya deva ki jitsure amukunda ariko mutinya Rija de poche yo sena i marie mu byayi muri cantine kame mungu abone ko ndu umusire byukuri naramukundaga niko yitwa naramukundaga irandirimbo itekerezo cy'ambere cyaje niga mu wa kabiri secondaire twabanaga n'umusore wakundaga kudraga cyane ariko buri gihe bakamwangira ariko tukaba twari inshuti ze niko kuguma tumuserereza niko guhita mpimbiyo ndirimbo ariko nyuma birarangira nyuma rero abashuti banje nibo bongeye kuyinyibutsa twongeye kumuserereza kuri ibyo bintu barambwira ko ya ndirimbo azayikoze niho bita mvuga ne kwa mugani kuki nashobora kwicara ngo ya ndirimbo nyikore mitanyandika noneho nyisubiramo mfata bimwe nene nanditse cyagihe mbiteranya n'ibindi mbona no kuba batari bongera kubonana nabyo yango nibyo bisoza indirimbo nabyo byose mbivugamo gutyo ya urebye naho ngaho byavuye nuko indirimbo yaje kwandikwa no kukorwa ikasohora tinya mukunda ya ubwanwa twagushyizemo kugira ngo dutandukanye ibihe kuko ubwa mbere twa twabikoze ari niga muri internet nyine kandi hari ukuntu ubugomba kubumeze muri internet nyine uri umwana ubwa kabiri rero hari abigaragara ndi kuririmba noneho mba narabaye umukuru nyine narabaye umuhanzi ndi kuririmba rero mfite n'ubwanwa ariko ni makiyaje bankoreye bankira ubwo bwanwa nyine hari abantu hano basigaye babikora ni gutyo byagenze ariko ubu ni mu busanzwe urabona ko ntabwo nyine mfite ari ja de poche yo sena i marie mu byayi muri cantine kame mungu abone ko ndu umusirimu twavaga muri refe nkamwogereza amasahani nimubiseke nyamara nge nari romantike oya naho ariko urumva byabaye ku mushuti wanjye mbiboneraho nge nakundaga kuba ni cecekeye niba ariko navuga ntabwo nigeze mbumushapu cyane muri internet ku buryo nari kubikora narongeye mwandikira akandika waruwa cushanyaho dutima kiramuntu turabyo abibonye arandega bantu babyeyi Ndaka yande bakigitsure namukunda mukunda ariko muti urebye nawe ya turangije amasomo sinongeye kumucirigera wa munyere kubutu kabise kabigatinda Yande bakigitsure namukunda